Ejo bundi nkunda kumva ikiganiro cyane. Ikiganiro mukora ari kogeza match uri kumwe na Benjamin. Ubwira abantu ngo uri tayara kuzanire ururabyo. Okay. No, ninge ndi kure. Yego. Ariko nanjye mbyanga byakunda ashaka kuzakugeza impano mfite nakugenewe. Nkunda sport cyane. Nkunda sport cyane, nkunda football cyane. Rero uburyo bwo kugaragaza urukundo nkunda football kandi ukaba urumwe mu banyamakuru nkunda b'igitsina gore kandi babikora neza. Wow, merci. Niba utari uwa mbere uri mu wa mbere, gusa kuri njye mpamya ko uri uwa mbere. Byose bikubiyemo ijambo rimwe, nuko nkukunda gusa. Wow. Ndabasuje kandi mbifurisha komeza kugira ibi byiza mwebwe mwese mukunda UC Sport TV. Twizere ko meze neza. Nimba uri umukunzi wanjye, uri umukunzi wa UC Sport TV, ndabizi buri kwibaza uti kuki noneho uyu munsi Clarisse tumubonye. Impamvu nuko nimera z'umwaka nashaka kwifuriza kugira umwaka mwiza, muzagira umwaka mwiza 2021. Ariko kandi nimba munkunda ni mukande hano hasi, mukande ahanditse subscribe, nuhakanda ako kabara k'umutuku kakavamo uraza kubukoze byiza cyane, kandi uze gukora share comment kugira ngo nzarebe nibiki nazakosora umwaka utaha wa 2021. Rero uyu munsi ni ikiganiro kiri special, mumaze kumenyera ndi Clarisse Imana. Gusa kuri uyu munsi it's a very big day, like let me call it big, kuko iraza kubigizwe n'ibintu byinshi cyane kandi byiza cyane. Rero munyemerere, hari umugabo ngiye guha ikaze araza kunyibwira sumu sportif, ariko hari byinshi aduhishiye, tugwaye ikaze. Murakoze cyane. Yego, fata mikoro yawe neza cyane. Murakoze cyane. Kwa mwantumye kuri UC Sport. Yego. UC Sport TV rero turakwakiriye, turi kwifuza muratugendereye muri bande, twibwire mbere na mbere. Amazina yanjye nitwa Canisuis, nkaba ndi umushushanyi. Yego. Kandi ni umufana wa UC Sport cyane, by'umwihariko we Clarisse. Wow. Wamenye ryarize? Ntabwo ari kera cyane. Nakomenye ndumva nabonye izina rya kuri Toyota. Nari ndi scrollinga manura ndeba nza kugwa ku ifoto. Ifoto ndayikunda, ubwo bihita bigendera ko nkunda na nyirayo. Ukunda na nyirayo? Wow, umva ko birumvikana ko n'umwaka wari byiza muri rusange ku giti cyanjye. Rero Canisuis turakwakire neza cyane, unashobora kwibaza bati iyo foto nyuma yo kuyikunda byagenze bite muri rusange? Icyo gihe nkimara kubona iyo foto nahise nyi screenshotinga nyishyira muri fone yanjye, ndavuga nti umuntu ni umunyamakuru ariko nshaka kuzahura nawe. Kandi igihe kimwe bihe kera bibe vuba, ariko Imana izamfashe mpuhure nawe. Icyo gihe rero narayishyize muri telefone, ndabona kubera impano mfite nzakoresha impano yanjye kugira ngo nzabashe kukugeraho. Misengire amatsiko, mbere y'uko dukomeza ikiganiro nyirizina twereke wa mugani, kugira ngo amatsiko abantu bafite bari gutekereza bati niki nihe foto, n'impamvu wenda wavuze uti reka mpitemo kuyikorera uyu munyamakuru wa UC Sport TV, banza twereke iyo shusho muri rusange. Hano uriwe mfasha kuyifungura kuba n'impano nakugeneye isoza n'umwaka. Wow, ego iri gusoza umwaka. Kuki se wahisemo kuyima kunyine muri iki gihe turimo turasoza umwaka? Ejo bundi nkunda kumva ikiganiro cyane. Ikiganiro mukora ari kogeza match uri kumwe na Benjamin. Ubwira abantu ngo uri tayara kuzanire ururabyo. Okay. No, ninge ndi kure. Yego. Ariko nanjye mbyanga byakunda ashaka kuzakugeza impano mfite nakugenewe. Yego. Rero ni muri ubwo buryo navuze nti nanjye reka nshake buryo nzayikugezaho. Ndagukontakta ngira amahirwe uranyemerera kandi nagushimira. Yego. Tuyigire gutya. Yego. Reka mufashe. Yego. Uricara utekereza uti nyuma yo guba ndimo navuga ni ururabo, we wari uri kure? Njye nari ndi kure, byari ngombwa ko ntakugeraho. Numvaga ari nkanjye wakageze mbere. Wow. Dore iyi niyo mpano nakugeneye rero. Wow, birandenze, urakoze cyane. Ni ukuri kw'Imana, ngira ngo
wow, ni foto nziza, ni eh Niki Canisius at Rwanda. Wow. Ubuse bigufata nki, oh my god. Nime merci beaucoup no kuri ndishimye nago ari abantu benshi batekereza guha impano nk'ingiyi nshaka kwibaza byagutwe igihe kingana gute kugira ngo uyishushanye kuko ni irangi nkoresha irangi yabugenewe ryo gushanya bigufata iminota cyangwa se igihe kingana gute kugira ngo ube wakora umuntu gutya iminsi ibiri nkayicaraho nkayishushanya ariko iyo ntago navuga ko byansabye iminsi ibiri ko byansabye igihe cyo kwitekerezaho mfata umwanya no kwikora. Wow, ni nziza byamva biranenze. Wenda gato tubwire nyine abantu bifuza aya mafoto cyangwa se ibikorwa nk'ibi ujya urabibafasha ubigenza ute? Abantu bifuza ibikorwa nk'ibi ngira ama account ya Instagram, Facebook, Twitter, WhatsApp hose ndagira unshaka nuni naho ngansanga arankontaktinga akampa ifoto akeneye nkamushangira cyangwa umutako runaka ukeneye nkamushangira kumanika mu nzu. Umuntu ashobora kwibaza ntago uhenda ubikora biterwa n'iki? Ntabwo mpenda cyane ntacyari cyo cyose ni dealing turavuga nta kibazo ubushobozi umuntu afite ubwo ari bwo bwose ndamukorera. Nyuma yo kuma iyi mpano kuki ninjye watekerezaho mu banyamakuru? Nkunda siporo cyane nkunda football cyane rero uburyo bwo kugaragaza urukundo nkunda football kandi ukaba ari umwe mu banyamakuru nkunda b'igitsina gore kandi babikora neza. Wow, merci. Niba utari uwa mbere uri mu wa mbere gusa kuri njye mpamya ko uri uwa mbere yego kuko ibikorwa byawe ndapreciatinga kabisa. Wow, niyo mpamvu navuze nti reka niba nkunda football niba nkunda siporo kanza hera ku ifoto yawe numvishe ariyo foto nakora bwa mbere. Wow, ujya abanyamakuru? Yego. Wow, mva n'ukuri ko Imana ndashimiye. Abandi basanzwe se navuga ngo baba star cyangwa se bazwi wamaze gukora amafoto yabo ni bande? Nundi nyuma yo kubamara gukora ifoto yawe ko ari yo nategeka ko nakora bwa mbere nakoze David Bayingana mukorana. Yego. Yego, nyuma nza gukora n'abandi bastari nakoze nashushanyije super manager nashushanya na Medi Kagere. Yego. Kandi ntabwo byarangiye biracyaza. Biracyaza. Ni bande twategereza usibye n'abandi bari mu gisata cy'imikino hari nk'abandi bantu wenda bari mu nzego za leta cyangwa mu buyobozi bukuru bw'igihugu utekereza kuba wakorera amashusho? Mu buyobozi bukuru bw'igihugu n'ubundi birumvikana mbere na mbere nkimara kumenya gushushanya mbona ko ari impano yanjye maze kubimenya bya nabanje gushushanya His Excellence. Wow. Yego. Nashushanyije His Excellence ndabifite. Nyuma nibwo nagiye nshushanya abastari batandukanye gusa nakunze kwibanda muri football cyane. Wow. Nyuma yo kuma ino mpano reka umbwire ngo nukuri ko Imana ndagushimiye gusa banza unatwibutse abantu bagushaka baguhamagara nko kwihe nimero ese kandi banagusanga ku zihe mbuga nkoranyambaga zawe? Ntangire reka mbaze nkushimire ko wakiriye impano nguhaye ni iby'agaciro kanini iyo wiyafashe umwanya ugatekereza ku kintu ukagikora ukagira n'amahirwe yo kugeza ku muntu wagikoreye biranshimishije cyane pe biranshimishije kuba uyakire kandi ubona nta ari nziza. Icyembe nkoresha Instagram nitwa Niki Canisuis at Rwanda. Niki Canisuis at Rwanda. WhatsApp nkoresha nimero 0789 35 824. Nasubiramo 0789 993 5824. Na Facebook nitwa Niki Canisuis at Twitter naho ni Niki Canisuis at. Wow. Hanyuma se nko mu mikino mu Rwanda ni ekipe ufana hanze tudusangize? Ntabwo nkunda gufana cyane mu Rwanda akenshi nkunze gufana hanze gusa amakipe menshi yo mu Rwanda ndayakunda.
ikina neza ndayifana ikoze ibintu bizima hanze mu Bwongereza mfana Manchester United muri Espagne mfana FC Barcelona mu Budage mfana Borussia Dortmund mu Faransa mfana PSG mu Butaliyani mfana Islam ni nguhe muntu wifuza kuba ari ikintu wabwira binyuze kuri UC Sportive ikintu umuntu yifuza kugira icyo mubwira ndumva ahiranda kuri medika gere ko naramushanyije ndizera ko endi impano ishobora kuba yaramugezeho ntabwo mbizi ariko n'umufutubarere nkunda cyane mu Rwanda kubona umunyarwanda akina akagera mu bataka ba mbere muri Afrika ndakeka bitarabayeho kenshi niba byaranabayeho gusa nzika ariyo wenyine njye uko mbizi agira umuhate mwinshi cyane ndamushimira kandi akomereze aha uko akina azakomerezaho noneho ku bakunzi bawe reka tugane ku musozo ugire nk'ubutumwa wabwira cyane kwa mugani turi mu mpera z'umwaka abakunzi banjye ndabashimira ko bampa akazi kenshi bagatuma ngera nanjye aho nigeza ndabashimira cyane kandi n'iby'agaciro kenshi kubagira kuko atari bo ntabwo nashushanya ndabashimira abakeneye impano runaka bamvugisha nkabakorera impano bashaka guha abakunzi babo ababyeyi abavandimwe abantu nkabo nanjye mugira ubutumwa sungenera dore turi kumwe nta butumwa burebure nakugenera byose bikubiyemo ijambo rimwe nuko nkukunda gusa Urakoze cyane kuri ndagushimiye cyane reka nshimire kandi n'abakunzi ba UC Sport TV n'akaganiro gato kuko yari Imana yarangeneye ku mwaka birumvikana tugana ku mwaka cyangwa se tugana ku mpera z'umwaka tuzafata igihe kirekire bakagere medi baje kandi nkwemere iyo navuga ngo support ngomba kuzana akagere medi mukaganira muri kumwe niyo mpano n'imbarayibonye akagira n'icyo kubwira ubwo ndizeza abakunzi ba UC Sport TV yuko tuzongera tugirana ikiganiro kirekire kuri uyu musore Canisuis ufite Imana itangaje reba nk'Imana yangeneye n'ukuri ko Imana byanushije ku mutima and I'm so proud of you n'ukuri ufite Imana itangaje nizere ko muri kwibona yaduhaye contacts ze yatubwiye byinshi bitandukanye nimba mu mushaka nyamuneka kandi tumushyigikire Canisuis murebe kuri Instagram murebe kuri Facebook na nimero ziyamaze kuba ziterekaho ndaza no kuzishyira muri comment dukomeze tumushyigikire dushyigikire impano nyarwanda muri rusange Canisuis wakoze cyane wakoze cyane namwe ndabashimiye kuba mwakira impano yanjye nabageneye kandi yankoze ikintu mukagishima nanjye bintera umuhate wo gukora yego nshaka gukomeza gukora cyane kandi bishimiye nubwo ufasha muzangenera ndabashimiye yego umuntu wese uzajya ushushanya nzajya mucisha hano kuri UC Sport TV nkomeze nguhe inkunga murakoze cyane none ubufasha numva budasanzwe ndakeka niba atari na bwinshi nagize ngo bari nk'ubwa mbere nzaba ngize unshimire cyane mu buzima wow urakoze cyane yego arakoze cyane kandi yakoze Aniset mukomeze kubana natwe UC Sport TV kora comment tubwire icyo ushaka ko twakora ubutaha bifurije kandi komeza kugira umwaka mwiza wa 2021.